Uyu munsi ni umunsi wa 17, ahantu haba kure bihambaye. Iyo uri kwihuta usanga uwukunda. Uyu musore buri gitondo arirukanka saa 1:30, akajya muri rond-point ya Kacyiru, akicara kuri twa dutebe tuba muri rond-point, ngo hari umukobwa wamubwiye ngo izo saha buri gihe ajya aba ahari. Ndirukanka buri gihe nkaza hano saa 1:30 zikansanga yambaye. Ndagira ngo wumve amagambo n'inkuru y'uyu musore, niyo mpamvu mbafashe pause, kuko filime nibwo igitangira. Umusore uri kutuganira aravuga ati uwo ari kuvuga ngo yaramubwiye ngo buri gitondo saa 1:30 ajye bicaye kuri iyi ntebe muri rond-point. Ati nta muntu n'umwe ujya wiyumvisha ukuntu bibaho bigoye kubaho uri imfubyi. Ati njyewe uyu muhanda nawicayeho ubwo abantu basaga 10,000 banyuragaho ku munsi, ntihagire n'umwe undeba ngo ampe agaciro. Ubwiza bw'utuganiro tworoheje dutonya. Buriya hari abantu ushobora uzariho abantu bakundana nta kintu kizima bajya baganira, baba babwirana ubusa. Ese wariye? Bimumarira iki se? Utuntu tw'amafuti turi aho ngaho. Ariko nanone ngo uyu musore akavuga ati wanyigishije ubwiza buri muri utwo tuganiro duciriritse. Bimwe uba wumva ari amafuti nyine, ariko biba ari ibintu byiza, hari icyo bifasha. Ariyo mpamvu muri utwo tuganiro duciriritse, bimwe uba wumva ari amafuti nyine, ariko biba ari ibintu byiza, hari icyo bifasha. Ariyo mpamvu muri biology bakubwira ati iyo umuhungu n'umukobwa baganira hari ikintu bifasha ku bwo anklets zawe zavugaga, narabikundaga, ijwi ndaryumva. Sasa umusore kwibuka akana gatonya k'agakobwa kabaga kari kwiruka kambaye ibirenge, ariko turiya tuntu tuziritse ku maguru twa anklets, aha uburyo twasakuzagamo, iryo jwi ndaryibuka. Abahinde baradukunda cyane. Uri hehe nonaha? Mbwira ahantu uri mitenze nonaha. Ariya telefone barayiba, barayiba atarabaza ngo uwo mukobwa arahagana he. Dore telefone ngo barara barayitsindira. Wowe uri mu nkundo zawe, barara babwiriwe. Turi muri music festival ahantu yabereye. Allo, allo, we we we, abona igisambo kiyibye. Allo, aragikurikira. Igisambo kibye ni cya kavukire, kavukire baramukurikira. Umusore yari ari mu nkundo, hari umuntu yabuze, yari yumvisha ahantu ari gucurangira, umurara yagiye sorovayo. Kubera urukundo ntacyo atakora, uzanabakoraho rega. Aramukurikirana uwo murara uri mu nkundo, uri guteretana. Iyi phone irimo ipura ya saa sita, akurikira ikirara cyagiye. Nuko dutangiye. Mwene ngango, mwene ngango nawe yayifashe, ntabwo yayirekura.